Kandi ikindi, wari kumpamagara kuri telefone wawe. Umva Jessica. Agukubita nkubure nkubure. Genda mu rugo kandi nsanga umaze koga n'isabune eshatu zitandukanye, kuko mu cyumba sinjya mwizera. Eh? Sinjya mwizera. Abagabo, urumva, iyo turi imbere y'abagore ugomba kwakitinga nk'umugabo wakoze cyane mu cyumba. Mu yandi magambo, urumva, uriya mugore nari narabuze ukuntu dutandukana, ariko urabinkoreye. Ariko wihangane kuri ako gashyi basi nyishyura kugira ngo bihuriremo. Noneho rero mujomba, tugiye kugenda hariya, urumva, ku kabari, waka icyo ushaka, yaba Primus 100, yaba iki ibinuza, waka icyo ushaka, ubundi ngiye ndishyura, kuko ibintu nkoreye ntaka ibintu nkoreye. Kunsengera. Ngiye kugusengera. Urakoze cyane rwose. Ni wowe mpamvu nabonye ko ari wowe mpamvu izatuma ntandukana n'uriya mugore. Uriya mugore sinzi ikintu kiri. Wowe nimba ariyo wowe, tuza tuza, uri Hari ibintu twasinye mu rusengero ngo tuzatandukanywa n'urupfu, ariko ndabona rwaratinze. Ngiye turamushaka ko narakibonye. Ngiye kankwereka Maze ikintu kumukuraho cyoroshye. abana batatu. Ahubwo ngiye kambikorohereza. Yego. Wabo bana uvuga ngo ni abawe batatu bose, nta n'umwe wawe uriho, bose ni abanjye, ni izina ry'Imana. Njye mukunda ntakorohereza buri kimwe cyose. Nta mwana n'umwe mwigeze mubyara. Ntabwo sinkwaho impamvu ya nyayo yo gutuma mwatandukana. Bariya nushaka ujye kuragiye, ni izina ry'Imana mu bariya bana bose ni abanjye. Ngiye kugutandukanya n'umutwe wawe, mujo. Uvuze ngo iki? Ese si umbwiye ngo ushaka? Nkabona bafite ibitwe biteye nk'isabune, kumbe mujo n'abawe. Yego, ariko Mana yanje, uzi ko isi yaguye.